Reka twerekeze noneho mu bijyanye na gospel, mu bijyanye no kuririmba cyangwa se n'indirimbo zo kuremya no guhimbaza Imana. Nzanye bano bantu mu maso ya urabona ko ni byamamare biri international, nimvuga international wumve ngo ni byamamare byarenze kuba ari byo mu Rwanda, bikagira no hanze yarwo mu bijyanye n'indirimbo zo kuremya no guhimbaza Imana. Nyivuga ibi ngibi urabona yuko uno musore ni umusore ukunzwe n'abantu batari bakeya, umusore ukundwa n'abakobwa benshi cyane. Nyuma aho mu mwaka w'2023 yatangaje umukunzi we ndetse akira hanze n'amafoto y'umukunzi we, na kindi kigeze kiba gihinduka ku buryo cyerekana yuko bafitanye gahunda yo kurushinga vuba hangaha. Gusa icyo gihe byaracicikanye ndetse amaradio ndetse n'ibitangazamakuru bigiye bitandukanye bigenda bivuga kuri uyu musore ku bijyanye n'urukundo rwe n'uwo yari yagaragaje, bijyanye n'uko baba bagiye kubana. Akunze gukorera ama video y'indirimbo ye kwa Rugamba Spiriane, ngira ngo abenshi byinshi muba mubizi, byomba ni kuvuga bamwita Israel Mbonyi, Mbonyi Cyambo Eric akaba ariyo mazina yiwe. Israel Mbonyi akaba ari akazina ko gutwika, ariko uyu musore avukira mu gace bita Imurenge, Imurenge hariya mu gihugu cya Congo, akaba rero ariko ariho yavukiye. Nyuma ariko akaba ari umusore nanone wa Kicukiro ariyo kavukiriye, nubwo avukiye hariya ntabwo ariho yakuriye mu Rwanda, akaba ari n'umunyarwanda wemewe n'amategeko. Mbonyi Cyambo Eric ariko nago turi bwakoresha amazina ye bwite, ahubwo munyemereye dukoresha amazina y'inyamamariyeho azwiho Mbonyi Cyambo Eric. Umusore wacu rero nyibiri kuvugwa nuko uyu munsi agiye kubahereza indirimbo ikomeye cyane hamwe n'abandi bastari kazi. Impamvu ndongeyeho kazi, ucyumva umunyarwanda kazi cyangwa se kazi uhita wumva yuko ari ibijyanye n'abakobwa cyangwa se ari igitsina gore. Munyemerere rero nabwo abapana batwitse cyane bakazamuka mu gihe gitoya cyane bakagera kure, tugere byinshi tubagarukaho nibyo tubavugaho. Mu ncamake y'abamwita Vestine ndetse na Dorcas, abana bavukana bakaba barushanwa umwaka umwe mu gihe bavukiye. Aba bana benshi bakunze kubita impanga, ariko bose ntabwo ari impanga. Ni ibintu bigora abantu benshi cyane gutandukanya bano bana, kuba umwe bamenya uwitwa Vestine n'uwitwa Dorcas. Kugeza ubu ngubu kuva batangira gusohora indirimbo hari utazi Vestine cyangwa se Dorcas, ariko nk'uko muri kubibona Dorcas cyangwa se Vestine, njye nshobora kumubatandukanyiriza kugira ngo benshi mubashe kumumenya. Uyu w'inzobe niwe witwa Vestine, uriya ujya gusa nk'igikara bamwita Dorcas, ngira ngo nimuzongera kubibeshya abari ibyo kino kiganiro. Amakuru ari kuvugwa rero nuko nyuma y'uko berekeje mu kiruhuko cyamaze hafi ibyumweru bigera kuri bitatu, bari mu karuhuko gatoya cyane bavuye mu bijyanye n'amasomo, Vestine na Dorcas batangaje yuko we na Israel Mbonyi bagiye gukubita hanze indirimbo bafatanyije. Ngirango indirimbo zaba bose basanzwe ari abahitinzi zirebwa na miliyoni nyinshi cyane ku giti cya buri umwe. Noneho mwibaze kurabo yabo izarebwa n'abantu bangana gute? Ni indirimbo igiye gutegerezwa n'abantu batari bakeya, ni indirimbo igiye gutegerezwa n'abantu benshi, ndetse navuga yuko kuri bo indirimbo yatinze kugera hanze. Ni nyuma y'uko umuterankunga wabo mukuru Aime Murinda Habi yerekeje mu gihugu cya Canada, akaba amaze y'iminsi ibiri MRNA mu igenda rya Canada. Abantu batangiye gusesengura uburyo umusore yaba yageze mu gihugu cya Canada. Hari abenshi bari kuvuga yuko uyu mugabo ashobora kutazagaruka mu Rwanda, ariko nanone mu Rwanda afite ibikorwa byinshi cyane, ndetse harimo n'inshingano z'aba bana yasinyanye nabo kontra z'imyaka itanu. Ngira ngo ubwo umubyeyi wabo ubyara bano bana, mama wabo yigeze kuza hano asinyana amasezerano live bigaragara na MRNA, amasezerano y'imyaka itanu. MRNA akaba yarakoresheje bano bana mu buryo bwo kubabyaza umusaruro, ariko nabo nanone ababyarira undi musaruro atari uburyo bwo kubahombera, akaba yarabageje ndetse no ku rwego rushimishije. Ubu akaba ari kubarizwa mu gihugu cya Canada, aho amaze yo iminsi ibiri. Ntabwo turamenye icyaba cyarajyanye uyu munyamakuru ukorera ikinyamakuru kigenga kuri YouTube, cyaba cyaramujyanye mu gihugu cya Canada. Ariko nanone buri wese ari kwibaza nimba iyi ndirimbo izari kodingirwa mu Rwanda cyangwa se yari kodingiwe mu gihugu cya Canada, akaba yaragiyeyo mu buryo bwo gusuzuma uburyo indirimbo iri gukurikiranwa muri studio. Indirimbo ya Israel Mbonyi ndetse na Vestine na Dorcas, buri wese akaba ari kubyibazaho nimba
aricyo cyaba cyarajyanye Eme muri ndahabi mu gihugu cya Canada kusuzuma iyo ndirimbo. Eme muri ndahabi yagiye atangaza abanyamakuru muri kino gihe benshi cyane bagiye kujya bakorera kuri kiriya kinyamakuru cye, bisa nkaho byacaga isiri yuko Eme muri ndahabi agiye kumara igihe atari mu Rwanda, ariko nanone video zikacye n'ibinyamakuru yaba adahari video zizakomeza kujya zisohoka, bisa nkaho ariyo maringa yari ari gucira bamwe mu bafana mwe batabashije kubibona. Icyo nagusaba rero rakanda kunzugera ku buryo indirimbo ya Vestine na Israel Mbonyi igisohoka ari wowe muntu uzabashya kuyibona. Izina ryayo twamaze kurimenya, izaba yitwa Ari Hejuru. Na wundi baba bavuga n'umwami Yesu Kristo, bavuga ati Ari Hejuru. Kurabo yabo Israel Mbonyi ndetse na Vestine na Dorcas kabitegerejwe n'abantu batari bakeya. Uba bana bamaze kwerekeza ku mashuri yabo ndetse bakaba barasize hanze record cyangwa se record basize bari kodinje muri studio indirimbo yabo itegurwa cyangwa se yiteguye kuba yasohoka. Ngayo nguko rero uko bimeze.